reka ngo ikaze uyu munsi mu kiganiro 250 binary ni nk'ibisanzwe ndi Joshua Hobby televiziyo ikaba isango uyu munsi ari ibintu tuza kuganiraho cyangwa se ibintu tuza kwigira hamwe nabivanye ku nshuti yanjye nimwe mu bantu tugendana yari arimo ambaza ibintu bijyanye na proxy ambaza ibintu bijyanye na server ambwira ati se server mwebwe mukura he server mu Rwanda nte nabona serveri ambaza ati se mwebwe ayo ma system mu hostinga mu ya hostinga kuziye server bituma ngira igitekerezo kivuga ngo kubera iki ntaganiriza abakunzi b'ikiganiro 250 binary kubijyanye na server tukamenya server icyo ari cyo tukamenya server uko ikora ndetse ndaboneraho n'umwanya dufatiro ikitwa proxy server ababyitiranya na VPN hari abantu gira VPN akavuga ngo VPN ni uburyo bwo gukoresha internet ku buntu bitewe nuko igihe higeze kwamamazwa cyane imwe mu ma VPN yaguhaga 1 gigabyte ni mu kiganiro 250 binary wowe nkubwire ngo udukurikirane ku mbuga nkoranyambaga ushobora kuba urimo kutureba unyuze kuri YouTube izisaha ubwo urakanda subscribe niba utarabikoze niba urimo kudukurikirana kuri televiziyo yawe wicaye mu rugo kuri Isango TV wohereze igitekerezo cyawe ukoresheje WhatsApp niyo nimero ubona kuri screen yawe cyangwa se ukohereza na email kuri 250binary@gmail.com igitekerezo cyawe turaza kukigenderaho mu gutegura neza uburyohe bw'ibiganiro byacu by'ubutaha koresha technology mu gukora ibyiza udakora ibibi twirinda ibyaha bikozwe hifashishijwe ikoranabuhanga nugira amategeko wica ugakora ibyaha byifashishije ikoranabuhanga mu bumenyi wavanye mu kiganiro cyacu ntabwo tuba responsible yabyo ahubwo wowe ukwiriye gukoresha technology mu byiza kuko technology njya nkunda kubigaruka yuko iteye nk'icyuma gikata imboga n'imbuto aho umuntu umwe ashobora kugikoresha mu byiza akata imbuto n'imboga undi akayikoresha mu bibi yambura abantu ubuzima nari maze kukubwira yuko tuza gutangira turebera hamwe server icyo ari cyo mu magambo make yakwita ko ari system cyangwa se software cyangwa hardware no kuvuga no ruhurirane rw'ibyo bintu byombi bibika amadokima runaka ahantu atandukanye kugira ngo umuntu naza kuyakenera aze kuyabona iyo ngiyo niyo watanga nk'igisobanuro cya server bivuze ngo computer yanjye ishobora kuba irimo foda nyinshi zitandukanye niba irimo foda nyinshi zitandukanye iriya ni directory server aho mbika ariya ma directories yanjye ruko disk A B C D kugeza kuri Z noneho web server iba ya system nini cyangwa se ya machine nini ya software nini ibasha kubika ama website kugira ngo umuntu naza kuyikenera kuyisura akoresheje adresse yayo ariyo domaine ize kubasha kuyibona ivuga ngo uyu muntu cyangwa se iyi machine niyo bita client muri computing cyangwa se muri networking ukuvuga ngo iyi machine ifite IP address ineye isabye yuko twayiha document zibitse kuri server yacu bivuze ngo kuri hardware yacu ubwo ni system irimo ni software irimo ivuga ibyo bintu ti kuri hardware yanjye habitseho ibintu bansabye ngiye kubitanga kuri address ineye imbihe imashini ya ariyo yitwa client kugira ngo ibashe kubona urubuga runaka iyo ngiyo niyo web server aho waba utasobanukiwemo wenda muri kuri server ukeneye ibisobanuro birambuye tuzagenda dukora ibice bijye bitandukanye cyo kuri server gusa turebe uburyo ushobora kubakamo server yawe nibinashoboka tuzasura wenda zimwe muri server rooms zitandukanye hano mu Rwanda kugira ngo ubashe kumenya neza serveri n'imikorere yayo ariko ku bw'uyu munsi reka duhiniraho ngo noneho ubwo tugaruke tureba kuri proxy server ni serveri cyangwa se ni server nkuko twamaze kubona server icyo ari cyo igufasha kwa accessinga site runaka cyangwa se kwa accessinga data runaka nakubwiye ngo iyo imashini yawe ikeneye gusura urubuga wenda y3@250binary.com kuvuga ngo ya website harahantu ibitse kuri server computer yawe ifite ikiranga kitwa IP address
iraza gusaba ya seriveri y'ibitsi ibwire ngo jewe ndashaka yuko mumpa urubuga rufite izina ryitwa 250binary.tech. Nimara kubisaba bivuze ngo seriveri yanjye cyangwa se seriveri iriho rwa rubuga izavuga ngo IP address yabisabye ni iyi ngiyi. Nono iyo hajemo proxy server, proxy server ijyamo hagati kuvuga iba icyo bita man in the middle, iba nk'umuhuza hagati ya ya computer yawe cyangwa telefone yawe hamwe na seriveri ifite ya website. Wowe uraza gusaba proxy yawe uyibwira uti ndashaka gusura urubuga rwitwa gutya na gutya. Numara kuvuga ngo ndashaka gusura urubuga rwitwa gutya na gutya, nayo ize guhita ifata ya myirondoro yawe iyibike ihita ihindura IP address, none yo isabe seriveri ya nyayo. Bivuze ngo seriveri zajyibona yuko yasabwe na IP address runaka, iyo IP address ariko ari ya proxy, none ya proxy nayo ihita iguhereza ya makuru wari wasabye. Ahangaha ushobora kwibaza ngo kubera iki nakwifuza cyangwa se kubera iki nkwiriye gukoresha proxy server. Ushobora gukoresha proxy mu gihe wenda udashaka yuko umuntu runaka amenya yuko wasuye urubuga rwe, cyangwa se ushobora gukoresha iyi proxy server ushaka kugira ngo wongere umutekano wawe. Ushobora kujya kwagera muri zone runaka ugasanga nka Facebook yanze gukora. Facebook ishobora kwanga gukora kubera wenda tuvuga urugero Facebook y'ubwayo yaravuze ngo iki gice runaka ntabwo dukeneye yuko izakora. Urugero nk'abantu bajya mu bihugu byo muri Asia, murabizi ko hari igihe usanga nka Google ikora muri icyo gihugu itandukanye na Google ikora mu kindi gihugu. Abari mu Bushinwa ushobora kugerageza wenda usacinze nk'ijambo Tiananmen udakoresheje proxy server. Ibyo uza kubona none uze kubisacinga ukoresheje proxy server uraza kubona resulta zitandukanye. Dukomeje kureba ibindi wenda byiza byo gukoresha proxy, nuko proxy ishobora gufasha company cyangwa se ibigo runaka. Ishobora kuba ari ikigo cy'amashuri kitifuza yuko abana bashobora kurangara ngo bareke gufokasinga. Mu gihe ibigo bifite internet turi mu bihe byo kuba digital cyane, ikigo gishobora kuba gifite internet abana bafite mudasobwa hanyuma bagakoresha ya internet bakora ibitari byo, wenda barimo kureba amafoto n'amashusho y'urukozasoni, cyangwa se bagahugira cyane ku mbuga runaka zishobora kuba ari imbuga nkoranyambaga zirimo gukoreshwa mu buryo budakwiriye ku munyeshuri aba arimo kuzikoresha muri ako kanya. Ikigo kikaba cyakoresha proxy server mu kugira ngo kirinde ko abana bashobora kugira access zo kuba bakoresha izo mbuga badashaka ko baba bakoresha. Ashobora kuba kandi nanone ari ikigo runaka, ikigo kitari cy'amashuri, ni banki, ni kampani iyo ari yo yose. Ntabwo ukeneye ko mu masaha y'akazi abakozi bawe bazajya baba barimo gukoresha imbuga runaka. Rero niba ushaka kubikora gutyo nawe ushobora kwifashisha ubu buryo bwa proxy server. Wenda ushobora kumva natangiye nkubwira ngo bizagufasha mu bijyanye wenda no kudasiga tracks zawe cyangwa se footprints IP address, mba ngenda nkoresha terime ziri technique kugira ngo mugende muzimenyeraho. Niwumva terime twakoresheje utayisobanukiwe utange comment ubundi tugusobanurire ya terime cyangwa se ya technique twavuze ariko ntituyisobanure cyane. Ikindi ushobora kuvuga wenda nk'ikiza cya proxy server ni uko igwa speed, kuvuga yongera speed mu kwaccessinga za mbuga accessing. Urugero niba ufite proxy server ugasaba urubuga runaka kurusura bwa mbere, kuvuga proxy ifata rwa rubuga wasabye ikabika icyitwa caches, ngira ngo twigeze kuzivuga ubwo twavugaga ku bijyanye na browser, wenda tuzabigarukaho cyane tuvuga kuri caches gusa. Abari kuri YouTube mwebwe mwaba dukurikiraho murabizi ko hari igihe tunyuza wenda akantu gatoya cyane kadahuye wenda nibyo tuba twabanyujijeho hano kuri televiziyo, ariko byose tuba tubikora kugira ngo dukomeze kuzamura
ireme cyangwa se ubumenyi n'ubuhanga bw'abadukurikira nka 250 binary. Iyo umaze gusura rwa rubuga bwa mbere kongera kurusura bwa kabiri ntabwo bimara umwanya nko byamaze bwa mbere bitewe nuko ya server yawe wakoze ya proxy iba yarabitse rwa rubuga hafi kuri cache yayo hanyuma ikaza guhita irukuzanira ako kanya bivuze ngo bikihutisha umuvuduko we waboneragaho request cyangwa se ibyo wari wasabye gukorerwa niyo server. Ikindi kintu tuza kugarukaho ni kuri activity logging. Kuvuga activity logging ushobora gukoresha activity logging mu gihe ushaka kumenya se ibintu bikorerwa mu kigo nyoboye cyangwa se niba uri mu IT administrator w'ikigo runaka ushobora kuba uri umuntu ushinzwe systeme y'ahantu runaka ukeneye kumenya ngo mu kazi nshinzwe gukontrola raporo ntanga wenda harimo kumenya ngo abantu bakoresha network yacu cyangwa se abantu bose bari connecte kuri network yacu ni ibiki bakora kuri iyo network ese ntibaba bakora ibitemewe kuba byakorwa ese abantu barakora ibyo bakwiriye kuba bakora nibwo hazamo ikindi cy'icya activity logging handi ubona report yo kuvuga ngo abantu wenda bari kuri network bakunda gusura wenda urubuga runaka nirwo bibandaho mu gusura barusura igihe kingana gutya ibyo byose ukaba ushobora kubikora wifashishije proxy server icyo ngicyo nicyo ikumarira ariko nanone tugiye kurebera hamwe ikijyanye na VPN. VPN wenda sanovuzo gatoya mu magambo arambuye ni virtual private network. Virtual private network ni ukuvuga ngo ufite ya network yawe warusanzwe urimo gukorera cyangwa se ya network yawe waruriho hanyuma ushaka gukora indi virtual. Ubu ikintu kiri virtual ntabwo kiba kiri real. Iyo bavuze virtual reality ngira ngo ni buriya buryo bwo kubona ikintu ariko kitari gisanzwe gihari, ni ukuvuga kidahari. Wari ufite network yawe ifite IP address wenda 192.168.1.1 wenda ufite iyo range kugeza wenda kuri 255. Hanyuma ugashaka guhindura kugira ngo ukoreshe ya network wari uriho ariko nanone public IP address cyangwa se izina computer yawe igikoresho cyawe ukoresha accessinga kuri internet gihindurirwa ibikiranga gifate ikindi network nicyo ushobora kwifashishamo kuri VPN. Reka nze mu kanya gatoya tureba none birambuye kuri VPN turebe impamvu ushobora nayo kuyikoresha ariko nkubwira ngo ethical use. Proxy server ahantu itandukaniye na VPN cyangwa se ahantu VPN itandukaniye na proxy icyo wagenderaho urebye wowe ushaka guhitamo icyo warebaho ni ukureba kuri iki ngiki. Proxy server igufasha kuba yabika ya caches ikaba yahindura na IP kwa kundi nabikubwiye ariko ntabwo ishobora kuyikuraho burundu, ni ukuvuga ngo yo ishobora ntabwo data murimo kohereza cyangwa se traffic ibyo urimo gukora wowe aho ngaho biba biri encrypted. Kuba encrypted ni ukuvuga ngo ntabwo biba ari wowe na server urimo kwaccessinga gusa, ni ukuvuga wowe na ya proxy, ahubwo biba bishoboka yuko ya network yawe urimo gukoresha kuri proxy server ishobora kuba yagenda isiga amakuru amwe n'amwe hanze. VPN iyo ikikora ikora nkawe burundu, kuvuga ngo ikora nkawe burundu. Niba nari mfite wenda IP address 192.168.1.17, VPN ishobora guhita ifata ikagira IP address wenda 237.1.0. Ibyo nabyo birashoboka. Impamvu bishoboka ni ukuvuga ngo VPN ishobora kuba igaragaza nk'ikindi gihugu igafata geolocation itandukanye n'aho ya proxy yari kuba iri. Ikindi cya kabiri ibiri encrypted. Kuba encrypted bivuze ngo ishobora kuba amakuru yayo bigoranye kuba yaba revealed yagaragarira
undi muntu wari wese wanze wabashaka kumenya ibyo urimo gukora kuri network muri ako kanya. Umaze kumenya neza uburyo VPN itandukanyemo na proxy, bigarukeho VPN ntabwo ari uburyo cyangwa se system ituma abantu babona internet y'ubuntu, ahubwo VPN ni system, ni software igufasha gukora virtual network. Kuvuga ukora network ariko iri private. Hari ubwoko butandukanye bw'ama VPN, habamo iza site to site, hakabamo open VPN, hakabamo n'izindi zitandukanye. Rero nka mobile VPN ishobora kuba iyo application igufasha ikajya muri telefone yawe ikagufasha mu kwaccessinga cyangwa se mu gukoresha internet yo hanze. Impamvu mvuga yo hanze ni ukuvuga hanze ya network yawe. Network ishobora kuba wenda ifite amabwiriza runaka igenderaho, protocols igenderaho ziyemerera gukora ibintu runaka no kudakora ibindi runaka, hanyuma we ugashaka gukora bya bindi. Niba uri system admin ukaba wenda waravuze uti ntituzaccessinga YouTube turi muri internal, ariko ukagera ahantu ukeneye ubumenyi runaka uri buvane kuri YouTube, ushobora gukoresha VPN. Ushobora gukoresha VPN mu gihe cyose ushaka gukora data encryption cyangwa se encrypting a communication, iri communication iri hagati yawe n'undi muntu. Mu gihe urimo gukoresha VPN ishobora kuba encrypted, bino byongera umutekano cyangwa se kwirinda kuri internet. VPN ushobora kuzibona iz'ubuntu hamwe n'izigurishwa, zigenda zigurishwa amafaranga atandukanye, izose biterwa n'uburemere bwayo cyangwa se na options features igiye ifite. Ishobora kuba ari VPN wenda ikubwira ngo tuzaguha rotation cyangwa se tuzaguha IP address 50, abandi bakavuga ati twebwe tuzaguha izo 50 ariko tuguhe na bandwidth, kuvuga umuvuduko w'iyo server wowe ugiye kugura ya network VPN uzaba uri connecteho. Bivuze ngo uko zigenda zirutanwa mu biciro ni nako ziba zirutanwa mu gukomera cyangwa se niko ziba zirutanwa mu kugira imbaraga, mu kugirirwa icyizere. VPN zikoreshwa n'abantu cyane, zishobora kuba arizo VPN ziri more secure cyangwa se zakwizerwa kurusha izindi bitewe n'uko zo ziba zihenze. Habaho na none free VPN. Zino free VPN zishobora kuba ni VPN n'iz'ubuntu, ishobora kujya kuba na proxy server y'ubuntu, ariko izi nubwo zikoreshwa nazo zikagira andi ma risk. Ni ukuvuga ngo imbogamizi cyangwa se ikibi cyazo ni uko akenshi zibika logs zawe, zibika ibyo wari urimo usacinga, ibika browsing history yawe. Inyinshi muri zo, nongere mbisubiremo mbikubwire, inyinshi muri VPN z'ubuntu, inyinshi mu ma proxy server y'ubuntu, aho ziva zikagera ziba zibika browse logs yawe, ni ukuvuga bya bindi wakoraga kuri internet ibirimo kubibika. Igihe icyo ari cyo cyose ishobora kuba yabishyira hanze, ishobora kuba ititaye ku mutekano w'ibyo wari urimo gukora. Rero nka recommendation ugiye gukoresha VPN bitewe wenda n'ibyo ushaka gukora, ushobora gusoma requirements, ugasoma features, wabona icyo ushaka kirimo usava ukayikoresha, ariko gukoresha premium VPN, ugukoresha premium proxy server niko ukomeza kugira benefit muri ya mikoreshereze n'imikorere ya VPN ndetse na ya proxy server yawe. Iki ni ikiganiro 250 binary, aho dukomeza tugaruka ku bintu bitandukanye byo muri technology. Shobora kuba ari muri computer literacy, shobora kuba ari muri hardware, shobora kuba ari muri software, networking, security, blockchain, n'ibindi, machine learning, artificial intelligence, IoT, byose tugenda tubigarukaho muri kino kiganiro. Ushobora gukurikira unyuze kuri televiziyo Isango hamwe no kuri YouTube channel ya 250 binary. Ngusaba ngo ukore na subscribe niba utarabikoze, kugira ngo uzajye ubasha kubana natwe na nyuma ya kamera. Iyo mvuze nyuma ya kamera mbavuze nyuma yo kuwa kabiri no kuwa kane saa sita n'igice z'amanywa hamwe no ku cyumweru saa 2:45
kuri televiziyo ya Isango. Umaze gusobanukirwa VPN, usobanukirwa na proxy. Ukeneye kumenya aho kuvana izo VPN. Ushobora kujya kuri search engine yose wowe ukoresha, unyuze kuri browser ukoresha, hanyuma ukaba wakwandika free proxy server cyangwa se free VPN ukabasha kuba wayibona. Abari kuri YouTube murareba muri description, turaza gushyiramo link ziri direct kuri premium ndetse na freemium VPN hamwe na proxy server. Reka nkushime wowe udukurikiye kugeza muri aya masaha, niba utari kuri YouTube cyangwa se ukaba urimo kudukurikirana unyuze kuri YouTube, ngusabe ngo ukande kuri subscribe, hanyuma urakana no ku kantu k'inzogera kari iruhande rwa subscribe, niba kubwira guhitamo uhitemo all notification kugira ngo uzajye ubona buri notification yacu. Uko dushyizeho video nshyashya uzajya uhita ubona aka notification hejuru kuri telefone yawe cyangwa se kuri browser yawe ya computer, ubundi urebe ikiganiro gishya twashyizeho cyangwa se isomo rishya tuba twashyizeho. Murabizi ko hari byinshi twiga muri technology. Niba hari icyo wakunze ushobora gusubiraho ukakireba kuri YouTube 250 binary cyangwa se kuri website yacu 250 binary akadomo tech. Tech ni ya technology, TECH. Ibitekerezo byanyu tubyakira ku mbuga nkoranyambaga harimo YouTube, ubwo ni muri comment ndetse no kuri Twitter ya 250 binary. Reka mbashimire mwese abakomeza kudufasha kugira ngo kino kiganiro kibashe gutera imbere. Ubwo ndashima abadufasha kugira ngo aya mashusho abagereho neza, nshime abadufasha kugira ngo aya majwi abagereho neza, nshime abakomeza kuduha ibitekerezo. Abaduha ibitekerezo ni mwebwe abadukurikirana. Buriya iyo ufashe ikiganiro ukagisangiza n'inshuti zawe aba ari umusanzu ukomeye, iyo ubajije ikibazo runaka aba ari umusanzu ukomeye. Kandi ikindi, abantu bibaza uburyo wenda akeneye imikoranire natwe uko byagenda, ashobora kuba ari ukwamamaza mu kiganiro, ashobora kuba ari ukugira ngo aduhamagare tujye gukavaringa ibyo akora, ashobora kuba afite wenda ibikorwa runaka bijyanye na tekinoloji we akaba yifuza yuko twakora wenda nka review. Urugero, ufite product, ni telefone wakoze, ni system wakoze, ukeneye ko abanyarwanda bayimenya bakamenya imikorere yayo, bakamenya ko iyo tekinoloji nyine ihari, ari system ari na product. Urugero, ushobora kuba wenda ufite product ni igare wenda riri computerized, ni imashini zijya mu mamodoka cyangwa se n'ikindi icyo ari cyo cyose, twebwe dukora product review. Wowe twabanye mu kiganiro kuva dutangiye kugeza muri aka kanya. Reka nkushimire nkubwire ngo hasta la vista, victoria siempre, I'm out.